Mbega aho agiye ugasanga barimo kumutonganya mutuka. Ariko giye ku rundi ruhande narababaraga iyo bamuvugaga gutyo kandi bakanabimbwira baje mu rugo iwanjye kuzu. Ubwo najyanaga umwana yandembanye nabuze uko nganira nawe kuko ntumvikanaga nawe. Hari igihe kimwe umwana yigeze kurwara amererwa nabi cyane ariko kuko ntari nzi kuvugana nawe akambwira uburyo ameze. N'abandi bantu usanga n'ubu ngubu iyo yajyaga kuvoma baramukubitaga akamutera amabuye cyangwa akamukubita ngo akunde avuge. Eric arashabutse akina n'abandi bana. Iyo bamukubise ararakara. We yaravuze ngo aramutse amubyaye yamuha nk'ikinini akamwica. Mama. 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 Baba. Yes. Mama. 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 Ariko nanone hari aho bigikomeye. Kuko umubyeyi yabaga abyaye umwana ufite ubumuga yitwaga ko abyaye iki? Ko abyaye ishyano.